بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد نما gushimira الله نغو سبيرا مهورو نميجيشا يكو بجا ساكارا كنو مغا يمانا نما يبدو تليرو تري كمغا نمو فان دي مغا فاري تري كمغا متغاني رو تيو شيزي أهو يتو غاني ريجي وزي ما بغي نغو شاك علم أريكو نانو ننهاغو تكوا مريكورا أتا جيزي بمغا أدوسوا نرامونشا ماتي أين نبجو عند تجي كو غاني رهو hari bamwe benshi bazi ko idini cyangwa se abantu bagiye kwiga idini biga ibintu bimwe kandi ari amashami agiye atandukanye cyangwa se faculties zigiye zitandukanye ese kwanza nyuma yo kuziga zihurira he cyangwa se ni ihe ntego y'izi faculties zose ikindi cya kabiri wenda ari buduso ari budusigire ni nasuha cyangwa se inama yasigira kuri wa wundi ushaka kuba umumenyi cyangwa se wa wundi ushaka gushaka ubumenyi akiga ndetse na wa wundi ushobora kumva uvuye hano cyangwa se utashye agiye kumugeza kuri ubwo bumenyi muvandimwe rero tumuhaye ikaze Faliata Popola aho umuvandimwe yari yavuze ati ese bihuriye he ibi byose twavuze izi faculty zose uko zigeze kuri eshanu ahantu zihuriye ni hehe umuntu ese yaje kwiga hadafu cyangwa se intego ye abari iyihe intego niyo kuba umunyakuri imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala ariho umuntu uje kwiga muri biriya bitanu byose muri zera faculty eshanu agomba kubanza kumenya amoko ya zulma ko ari atatu amoko ya zulma ko ari atatu zulma iri hagati y'umuntu na Allah subhanahu wa ta'ala zulma iri hagati y'umuntu ma ghayrihi nundi kuba kanaka tahuguza kanaka na zulma iri hagati y'umuntu kuri nafsi ye aha niho bigiye bikubiye byose duhereye ku cyambere zulma y'umugaragu hagati y'umugaragu na Allah subhanahu wa ta'ala ari nayo zulma ihambaye cyane ni ukuba umugaragu yagaragira ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala nuko Allah aratubwira ati wama khalaqtul jinna wal ins إلا ليعبدون ناتو twaremye abantu n'amajini usibye ko twabaremye kugira ngo batugaragire bagaragire Allah subhanahu wa ta'ala Luqmani ari kumwe n'umwana we Allah subhanahu wa ta'ala atwibutsa muri qissa atwerekana nasiha uyu mugabo w'umunyabwenge hawe umwana we aramubwira ati ya bunayi yewe mwana wanjye la tushiriki billah aturamenye nuzabangikanye Allah subhanahu wa ta'ala niki aricyo cyose inna shirka la zulman azim mu byukuri shirki niyo mahugu ahambaye cyane iki nicyo cya mbere umuntu uje kwiga aha ngaha muri ziriya faculty eshanu agomba kwiga cya mbere agomba kubanza kwiga kumenya ese ni ayahe mahugu ari hagati yanjye na Allah kugira ngo nyirinde nkuko Allah subhanahu wa ta'ala mu yindi aya aravuga ati allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun babandi bemeye bakemera Allah subhanahu wa ta'ala na kindi bamubangikanyije ho nacyo mu byo yaremye kandi nibambike imani zabo kwemera kwabo zulma iyi zulma yavugaga ahangaha nkuko abamenyi abasahaba basobanura ndetse n'abamufasiri n'abantu basobanura Qur'an berekana yuko iyi zulma ni ukuba umuntu yaba ari umwemeramana akijandika mu bintu mu byaha bya shiriki na Allah subhanahu wa ta'ala akebura intumwa y'imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala in ashrakta layahbatanna amaluk ati kandi iyo wewe Muhammad hamwe n'ubwiza bwawe nuko twavuze ati innaka la ala khulqin azim mu by'ukuri wowe uri nyirimico ihambaye nyirimico myiza ariko hamwe n'ibyo byose iyo uza kuza kubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala n'icyo aricyo cyose ibikorwa byawe byari gusibwa ibyiza byawe byose byari guhindurwa zeru kandi wari kuba wala takunanna min al-khasirin kandi ku munsi w'imperuka wari kuba muri babandi b'abanyagihombo babandi batazigera binjira mu bwami bw'ijuru ariyo al-janna فما بالو نيبا إنو مغا إيمانا صلى الله عليه وسلم عرب قيوة كوري يا فما بالو كوري تكوية بغي كوري تكوية بغي ناتكوية نوكو تغنبا كجندرا كوري أليا مهوغو
yuko batwahuguza Allah subhanahu wa ta'ala tukakora ibitandukanye n'ibyo yaturemeye ari byo kumugaragira tutamubangikanje n'icyo ari cyo cyose. Amahugu ya kabiri umuntu agomba kumenya ni ukuba umuntu agomba kumenya amahugu ari hagati ye n'undi utari we, utari nafsi ye, n'undi uwo ari we wese na mugenzi we. Niyo mpamvu muri sharia cyangwa se nanzeho urugero muri fakulte wenda nsoje niyo ndi bwibandeho cyane, abantu biga albaya ubucuruzi bakamenya ko ari ahadi baina tarafayin, ni amasezerano ari hagati y'abantu babiri, albai wal mushtari, ugurisha n'ugura, bikagira amategeko menshi abigenga. Nk'urugero umuntu akamenya yuko birabujijwe kuba wagurisha ikintu udafite mu ntoki zawe, kubera yuko yatarataba alayhi almafsada, hariho mafsada ingaruka, kubera ko cyaki numara gufata ya mafaranga wa muntu ya mushtari waguze ejo ukaba wakibura ku soko wari wizeye kuri bujye kukirangura, urabuguye mu mahugu ya zulma. Rero ubuyisilamu bwaje bugakumira kubera yuko umuntu afite ukuri ku wundi. Aha ngaha rero iyo umuntu amaze gusobanukirwa biriya bibiri, ikindi cya gatatu aba agomba gusobanukirwa nuko aba agomba gusobanukirwa amahugu ari hagati ye na nafsi yana mahugu, nkuko Allah subhanahu wa ta'ala muri aya nyinshi agenda atubwira ati wala tazlimu anfusakum, muramenye nimugahuguze imitima yanyu. Muguguza imitima yacu rero Allah subhanahu wa ta'ala yatweretse ibituganisha muri aljanna, atwereka n'ibituganisha mu muriro, fali a'udhu billahi Allah uturinde, atwereka n'umwanzi shaytani ariwe ra'si kulli shar, ariwe mutwe wa buri kibi cyose. Ko Allah subhanahu wa ta'ala agenda atwereka atubwira ati ashaytani aduwukum, shaytani n'umwanzi wanyu, fattakhidhuhu aduwan, mujye mumfata nk'umwanzi. Iyo rero umuntu atandukira akareka ibya Allah subhanahu wa ta'ala akagenda akurikira intambwe za shaytan, hari abari guguza nafsi. Urugero aha ngaha twerekana yuko nta kintu Allah subhanahu wa ta'ala yaremye cyangwa se yatuzaniye kuri dunia kikaba haramu, kikaba ikizira, usibye yuko Allah yazanye mukabili yacyo mu buryo bwa halali. Allah yazanye ikindi birimo byenda kuba muri kategori zimwe cyangwa se muri lava yabyo mu buryohe bwabyo mu buryo bwa halali. Urugero kugira ngo bisobanuke, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati kandi twaziruye ubucuruzi tuziririza riba, bimana umuntu biremewe kuba yagenda agakora ubucuruzi na haramu agiyemo akirinda riba, cyane ko n'umuntu ajyamo muri riba hari ibyo ashaka gukumira ku ruhande rwe ariko akaba yatandukiriye. Ibyo rero birimo kategori imwe, ariko kimwe ni haramu ikindi ni halali, kubera ko na riba nayo abamenyi berekana yuko ni bay'i ariko ya haramu, ni bay'i yo kuba umuntu yacuruza ariya mafaranga, ugurije aya mafaranga uzanyungukira. Allah rero arabiziririje ariko afungura umuryango wa bay'i uba halali. Uko twabibonye Allah subhanahu wa ta'ala yaziririje zina yorosha umuryango wa nikahi, ku buryo abasahaba bo muri aqwali zimwe mu mvugo zimwe na zimwe baravuga bati twebwe halali zaratworoheye kugeza ubwo twibagiwe yuko haramu ziriho. Ariko muri iki gihe biratandukanye, twebwe haramu zaratworoheye kugeza ubwo twibagiwe halali cyangwa se halali zadukomereye. Zina asbaha shay'un khafif wa shay'un sahl jiddan, zina yabaye ikintu cyoroshye cyane, kiri khafif cyoroshye cyane, umuntu asigaye abyumva kumva ni ibintu bisanzwe. Ariko fama balu, bimeze bite kuri wa wundi noneho uba ugiye kurongora? Intambara nyinshi turi kumva umusore n'inkumi yo bafashe icyemezo bagiye kurongora, bagiye gushakana mu buryo bwemewe na Allah subhanahu wa ta'ala, biragora, ababyeyi barabakomereza ubuzima, ibi bintu birenze cyane. Rero navuga yuko mu magambo makeya izi fakulte nta kindi ziba zije kureba nari amoko atatu y'amahugu ari nayo umuntu aba agomba kwirinda.
tunasaba yuko Allah subhanahu wa ta'ala yaduha gutabaruka kuri iyi si ari amahugu yose ayaturinze kandi nayo umuntu ashobora kuba yaraguyemo yarayakoreye tauba iri makuburu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.